Iyi radio mwumva ni radio Inkingi. Inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Bakunzi ba radio Inkingi ndabasuhuje turi kuwa mbere tariki ya 15 y'ukwezi kwa mbere mu 2018. Nkuko rero bisanzwe tugiye gusesengura makuru yaranze iki cyumweru turangije cyo kuva ku itariki ya 8 kugera ku itariki ya 14 z'ukwezi kwa mbere. Ndi kumwe na Primitive Mukarwego. Inkuru rero yabaye nyamukuru muri iki cyumweru gishize nuko mu Rwanda abasirikare barenga 12 bagizwe ba generali. Abo bantu rero muri bo hakaba harimo abicanyi baruhabwa gusa wagira ngo ni ibihembo babahaye, ariko abasesengura bavuga ko ari kugira ngo bakingire ikibaba kubera ko iyo bazamura mu magarage babaha ayo mapeti y'abajenerali bakomeza kuba indakoreka. Muri abo rero uwavuzwe cyane ni generali Bingira ngo yakuwe ku kwigarade ya leta generali, aba generali wuzuye. Generali Bingira rero ntabwo ari umuntu usanzwe, ni umwicanyi, nta kindi kintu umuntu ashobora kuvuga. Kuko iyo usubiye inyuma ukareba uko yabaye mu gisirikare n'uko ateye, ubu ngo asigaye ategeka inkeragutabara, niyo ariyo abasirikare bagiye barangiza akazi kabo bakajya mu kazi gasanzwe k'abasiviri. Ariko n'ubu ngubu barakomeye kuko muyuka kunyera gutabara nk'ubu ngubu nizo bahaye gutanga amafumbire mu Rwanda hose. Ni isoko rikomeye cyane rero ririmo amafaranga menshi cyane, murumva ko generali Bingira agikomeye aracyarya. Ariko tugarutse kuri ibyo ngibyo by'ubwicanyi, generali Bingira abamuzi bavuga ko ari umuntu utazi kwandika no gusoma. Ni generali rero kubera ko azi kwicana gusa. Yewe iyo usubiye inyuma usanga ahantu henshi avugwa mu bwicanyi kuva FPR Inkotanyi yatera u Rwanda. Iyo usubiye mu byanditswe, ibitabo byinshi byanditswe ndetse cyane cyane byanditswe n'abantu babaye muri FPR nk'igitabo cya Abdul Ruzibiza, cyangwa se ukareba ubushakashatsi bwa Joseph Matata muri kiriya kigo cye giharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu, ndetse n'izindi nyandiko nk'iza Lieutenant Aloyizi Ruyenzi nawe wahoze arinda Kagame, ugafata ubuhamya uriya Marara amaze iminsi avuga. Yewe ni byinshi usanga mbese ibingira agaruka koko agarukwaho mu bantu bishe abantu benshi, cyane cyane ariko muri 1994 yishe abantu benshi hari i Butare, kuko niho yari ari. Bavuga ko ashobora kuba yarahiciye nk'abantu 1,200 harya mu gashyamba kari gahari icyo gihe. Kandi iteka iyo umubona aba ari kumwe na Wilson Gumisiriza, kuko nawe muzi ko bamugize generali muri rizamurwa ryabaye, n'ubundi umuntu arongeye akababona hariya muri 1994 mu kwezi kwa gatandatu bica abasenyi. Icyo gihe kandi nanone mu bantu bahawe amagarade umuntu arabonamo Inosaka Bandana icyo gihe mu bantu bicaga abasenyeri nawe yari ahari, mu basirikare bari bahari nawe niwe watangaga amategeko. Kuko muribuka ko uriya mudamu witwa Esperance Mukashema yigeze kwandikira perezida wa Amerika, kuko icyo gihe Kabandana n'ubundi bari bamujyanye muri Amerika ngo kugira ngo ajye kureba inyungu za gisirikare z'u Rwanda. Ariko icyo gihe Mukashema yanditse ibaruwa rwose yandikira perezida Bush aramubwira ati umuntu wajyaho n'umwicanyi ruhande Rwanda mwibuka bica umwana wanjye witwa Sheja Gitarama bica n'abasenyeri niwe wabuhara. Ahubwo akeka ko ari wahari ugomba kuba wabwiye abasirikare ati murase byose mukure umurumva umwana w'imyaka 2-3 baramurashe rero ngo yari ari kumwe akina na musenyeri bose barabarasaba barasufaye. Ibingira rero muzi ko ari wategetse ibyo bintu byo kurasa abantu ikabwayi abasenyeri n'abapadiri, yongera guhabwa kurasa impunzi ikibeho. Muzi ko icyo gihe bavuga ko hapfuyemo abantu barenga 10,000. Ibingira rero ahantu hose bicana umuntu agenda amubona yategekaga batayo y'ijana 57 ndetse muri za 94 kiriya kinyamakuru cy'abafaransa cyitwa Liberation kivuga ko
batundaga abantu bakabajyana muri za gako harya mu muri park bakabatwika icyo kinyamakuru kivuga ko batwitse nk'abantu 100,000 icyo gihe nubundi ibingira na gumisiriza bagizwe abajenerali nibo nubundi bari bahari bahagarariye abasirikare batwikaga mu bantu ndetse ukomeze gusoma usanga no muri 1993 igihe bateraga mu Ruhengeri abantu biciwe mu gashangiro usanga nubundi ari ibingira na gumisiriza bari bahari iyo umanutse ukareba za gashora igihe bakumiraga abaturage usanga ari gumisiriza n'ubundi waguhari icyo gihe muri bariya bajenerali rero murumva ko nabicanye gusa undi muntu yavuga muri bariya bajenerali bagizwe bazamuwe mu ntera ejo bundi nawe w'umwicanyi ruharwa uretse ko bose ariko bameze n'uriya witwa Alex Kagame kuko muri hagati y'ukwezi kwa 7 n'ukwa 1994 mu migogwe naho yahatsinze abantu batabarika abantu babi bavuga ko barenze 1,500 undi bazamuye mu bibare y'abajenerali w'umwicanyi ruharwa n'uwitwa Charles Karamba Charles Karamba muri ya stade amahoro yemera muri buka kubatsinze nk'abantu benshi cyane niwe rero wamuhagarariye batayo ya gatatu ari kumwe n'abantu b'abamaneko yategekaga iki gihe ariko Charles Karamba burya bamuvuga no mu bantu bafashe cya gisasu cyamanuye indege ya Habyarimana nawe niwe wakizanye agikuye ku murindi ari kumwe n'abari abandi bose mbese murumva ko nawe ari umuntu utoroshye barimo rero babakinira ikibaba kubera ayo madosiye yose undi muntu yavuga mu bazamuye mu bajenerali n'uriya witwa Eric Murokore nawe abantu mu kwezi kwa 1997 igihe bacyuraga impunzi barasa impunzi muri Congo impunzi zose zari zahungiye mu byahi yaragiye yazisukamo amasasu ku buryo bavuga ko hahaguye abantu barenga 1,000,000 ni benshi rero mu bantu bazamuwe babicanye barimo benshi abingenzi nabo ngabo ariko nk'uko nabivuze nyine urumva kugenda babazamurira amagrade ni nko kubakingira ikibaba mbese ni bya bindi by'umurozi uhishira undi ikindi umuntu yavuga ni uko muri ayo magarade batanze hari harimo abapolisi nabo 115 bazamuriwe intera muzika kandi abapolisi b'u Rwanda uko bameze ni ukwirwa bakubita abantu babambura mu maraporo batanze vuba aha ngaha mwabonye ko mu bantu barya ruswa ba mbere ngo ni abapolisi bo ku muhanda mu Rwanda urumva rero barimo barabahemba se babahemba kubera akazi bakora kabi ko kwica abaturage aho kubarinda ngibyo rero nguko uko igisirikare cy'u Rwanda n'igipolisi cy'u Rwanda Kagame akomeje kukizamura nawe kandi asa naho yikingira ikibaba kuko aravuga ati aba bantu ni ntabagusha neza nanjye bazampitana mbese umwicanyi burya wari umwicanyi ntacyo agitinya aba yarahuye agahuko kuntuza indi nkuru nyamukuru yavuzwe mu Rwanda muri kimwe ruturangije nuko abategetsi bakuru b'igihugu ngo bitabiriye amasengesho bita breakfast prayers ari amasengesho yo kubatayazi n'amasengesho n'ibintu by'aya madini y'inzaduka aturuka muri Amerika agira cyo agafata abantu bakora politiki bakabateranya bati nimuze dusenge dusenge Imana muri ariya masengesho muzi ko bavugirwa ibintu byinshi muribuka ko mu myaka yashize Kagame ariho yavugiye ati muratinya kwica abantu karigira ngo yarapfuye ati kuki mutamu mwebwe mutica abantu ati yapfuye se yari mwiki mbese muri buka diskuru rushya gashinyaguro yavugaga yayivuze n'ubundi ari muri ayo masengesho icyo gihe yari yatumijwe n'uwitwa Pasteur Antoine Rutayisi ubu ngubu rero muri ariya masengesho n'ubundi hari harimo uriya minisitiri w'intebe Edouard Ngirente ari kumwe n'umufasha wa perezida ariwe Jeannette Kagame perezida Kagame ni wari uhari ariko rero bya uko byagenda kose byose ni bimwe ndagira ngo mbabwire ko ari amasengesho yo gufata abantu bakora politiki bakabateranya ngo nibaze bakora amasengesho ni ibintu bimeze nk'iby'amadayimoni kuko muribuka ko no kugira cya perezida Habyarimana ari amasengesho yarabaga ariko akabera muri Amerika icyo gihe rero baravugaga bati abaperezida mwese nimuze muri Amerika nibwo bumva bariya ba pasiteri Warren baza mu Rwanda n'iki nayo madini adasobanutse abaperezida rero bakajya muri Amerika perezida Habyarimana yaravugaga ati se ko igihugu gikennye
ndaje muri Amerika mpagurutse ndeje kujya gusenga ko nshobora no gusengera rwose Imana ikanyumva buryo abantu bagira ibyo bazira no mu bintu yazize umuntu yavuga ko nabyo biro kuko bavuga bati uriya muntu ntatwumvira kuko biriya bintu bya breakfast prayers ari amasengesho bavuga na amasengesho y'abantu bakomeye biherwe ariko utamenya icyahatse kuko ni ibintu bidasobanutse bikoranye isi yose ugasanga bakubise bateranye ku buryo abantu bakeka ko ari ibintu atari iby'Imana ahubwo bigengwa n'izindi ngufu zidasanzwe muri ya mishyikiraniro muri ayo masengesho Edward Ngirente ngo yaravuze ngo abwira abanyamadini ngo mujye mufasha urubyiruko kudafata ibiyobyabwenge namwe munyumve byari bihuriye he mbabwiye ko no mu minsi yashize mu myaka yashize igihe Kagame yajyaga muri ayo masengesho hariya muri Kigali mbabwiye ko ariho yavuze ati mwebwe muratinye ngo Karegeya yarapfuye ati umuntu ugambaniye igihugu tugomba kumwica ati aramaze niba yarapfuye ati ndetse namwe ku kimwebwe mutatinyuka ngo mukureho umwanda nk'ubu ngibyo rero nguko ayo masengesho nayo kwibazwaho mu Rwanda Indi nkuru yavuzwe mu Rwanda ni uko kuva ku itariki ya 31 z'ukwezi kwa 12 mu 2017 nkuko ubunyanga bw'u Rwanda na n'ishami rishinzwe impunzi ku isi byavuze ko nta munyarwanda ngo uzongera kwitwa impunzi icyo cyemeze rero nyine mbaguye ko cyashyize mu bikorwa kuva ku itariki ya 31 z'ukwezi kwa 12 kuri uyu mwaka ushize ubu rero kuva muri ukwezi kwa mbere ni ukuvuga ko cyashyizwe mu bikorwa ariko ibihugu byinshi byo muri Afurika kuko mu Burayi ntabwo babikora n'ibihugu bifite demokarasi ntabwo byakwemera ayo manyanga biziko umuntu wese ufite impamvu zituma ahunga igihugu agomba gufashwa muri Afurika rero niho bakandira kuko bazi nyine ku burenganzira bw'ikiremwa muntu ntacyo buvuze ibihugu rero byo muri Afurika bifite impunzi z'abanyarwanda ibyinshi harimo ibyagiye bitinyuka bikavuga biti ibyo bintu ntabwo ari byo muri ibyo bihugu twavugamo nka Uganda kuko ku itariki 14 z'ukwa mbere ejo bundi umugabo w'umuminisitiri ushinzwe impunzi witwa Musa Ewelu yagiranye ikiganiro na radio y'Abongereza BBC arabwira ko bo Uganda itazirukana impunzi z'abanyarwanda kuko kira cyemezo atari cyo yavuze ndetse ko kuva 1998 mu Uganda hamaze kuba impunzi zirenga 18,000 kandi ko n'ubuzi kiza ko rero niba izo mpunzi zikiza nuko mu Rwanda hari ibibazo bikomeye cyane ku Uganda igashobora kuzirukana kandi ni mu gihe iyo urebye nka maraporo amaze iminsi acicikana hari raporo ya Human Rights Watch kiriya kigo kireba iby'uburenganzira bw'ikiremwa muntu muribuka ko cyakoze raporo ndende cyane yerekana ko mu Rwanda abantu bakomeje kwicwa yicamuzo iyo raporo ndetse yavugije Leta y'u Rwanda cyane ariko iyo isomye umuntu amera urumeza kuko burya mu Rwanda abantu barashize kandi kuko nibyo ngira ngo duhora tubivuga kandi ibinyamakuru byinshi urabivuga uravuga bakaguceka wavuga bakakujyana ikambi bakagenda bakakukeba amano bakagira bate muribuka ko cyane cyane abatavuga rumwe na Leta nibo bakunze gukorerwa ibintu nk'ibyo twavuga nk'umudamu witwa Iragena Illumine baramujyanye bamujyana epfo za muri kankami ntawamenya ubwo urumva icyo icamuzo bamukoreye yarabuze umwaka ugiye gushira kandi abantu bakurikira amakuru hafi bavuga ko yapfuye hari n'abandi benshi bagenda bazimira benshi cyane muribuka bakiza ko bagiye bakazimira General Kiza cyangwa Koloneli muribuka bitwa Bahitimana muribuka bitwa abantu benshi baragenda bakazimira ubundi ni ibintu bidasanzwe ariko inkuru zigera aho zivuga ko muri kami ariko hari ahantu nk'aho kugenda bakakuzirika bagatwika ibintu by'ibisashe bikagutonyangira aho kugeza igihe upfiriye cyangwa se bakakuvika mu mazi arimo umunyu kugeza igihe ubereye uwe cyangwa se bakagukubita inyoni mu mutwe mbese ibintu bibera i kami ngo ni ibintu biteye ubwoba no muri ziriya raporo twavuze z'icamuzo icyo kigo cy'ikami bakunda kukivuga nakomeje kubaza umuntu ugitegeka ariko abenshi bavuga ko gikuriwe na General Kabarebe uriya utegeka minisitiri w'ingabo z'igihugu z'u Rwanda
Indi nkuru nuko urubyiruko rw'u Rwanda rukomeje kozwa ubwonko muri ya matorero bajya babukoresha ubu noneho rubangamiwe n'ikindi kibazo gikomeye cyane muri iyi minsi muri iki cyumweru turangije abari Nyagatare ngo bahasanze ibintu by'ibihera aho baryama ku buryo ngo bakuburiri baragenda bakabyeyura kubera ko abari byinshi bakabijugunya ibindi bakabyica ariko ngo ntibirangi mu kiganiro rero ikinyamakuru izo bagereje ngo tubisoma muri bugari yasohotse ku itariki 11 iravuga inkuru yakuye mu izuba rirashe ngo abo banyeshuri ngo bamaze kuhagera ngo basanze aho basasa huzuye ibiheri ndetse umwe muri bo witwa Nyirabizeyimana Jeanne ngo yavuze ko ibintu by'ibiheri bibamereye nabi ngo yagize ati twashatse ariko rwose izi mpeli guhora zijagata kuri ngo umuntu agakuha akazitahasa akazica ngo impeli rwose natwe ziduteye ikibazo kuko ngo ubwo bavuze ko iki kibazo kigiye gukemuka ngo turabyizeye ngo ariko ngo kitumereye nabi umuyobozi rero w'akarere ka Nyagatare ngo witwa Sabiti Atuhe Fred ngo yavuze ko kiriya kibazo kuko bagiye kukitaho ngo kandi ngo hatangiye guterwa imiti munyumvire namwe abo baturage rero abo bana barimo koza ubwonko ndetse bakagenda n'ibintu bikabarya twibutse kandi ko biriya bintu by'amatorero babihaye wa mugabo witwa wa Nkuriki ngira ngo ntawe ukimuvuga rero muramuzi ko yararutanze igihe yavugaga ko nyina nawe ngo afite ingengabitekerezo mbese ni buriya nawe yaravumwe kuko iyo ubeshyera ababyeyi bawe cyangwa ukabavuga nawe buriya ntabwo uba uri muzima nta kintu rero kizima cyava ku bintu agiye gukoresha buriya rero ntawe bukikera bariya abasirikare twavuze tugitangira bahawe amagarade buriya nabo muri bo harimo ibibazo bikomeye cyane indi nkuru mbonye muri rugari ni uko uriya General Patrick Nyamvumba ngo ukuriye ingabo zo ku butaka umanza ngo nawe afite ibibazo bikomeye cyane ikibazo afite ngo ni uko umugore we n'abana bose bamaze nk'imyaka 5 muri Canada barahunze noneho rero kugira ngo kubera ko batamwizeye ubuyobozi bw'ingabo koko ngo buri mu maboko y'uwitwa General Muzungu Demari ndetse ngo warongwe mu byaro wa Kagame ndetse n'uwitwa Colonel Franco Rutagengwa wahoze ayobora DMI uriya General Patrick Nyamvumba rero akaba ari umugabo w'ingabo ku izina gusa kuko abafite akazi nabo ngabo begereye Kagame murumva rero ko ari kene wabo bikira cyakora ariko urumva kuba uriya Patrick Nyamvumba abana be baragiye muri Canada n'umugore ni bya bindi ariko ntabwo ari we wenyine kuko abategetsi benshi bo mu Rwanda bagiye bajyana wabo hanze wagira ngo nabo hari icyo bikeka cyangwa hari icyo batinya baravuga bati nyabuna ni muri musohotse ntawamenya wagira ngo nabo ntabwo bize indi nkuru ni uko ikinyamakuru cyitwa amakuru kipoko mu giba kuri murandasi cyari cyatangaje ko toni z'ibitabo 14,000 z'ibitabo bitagatifu bya kiyisilamu aribyo bya korowani n'amakarito 44,000 apima toni 22 by'imbuto z'imizabibu bita itende abayisilamu bakunze kurya mu gisibo cya ramadani byari bimaze imyaka 2 muri majerwa ngo byari bigiye guteza cyamunara bari bavuze ko cyamunara iteganyijwe kuri 28 z'ukwezi kwa mbere mu 2018 iriya nkuru rero kiriya kinyamakuru amakuru kipoko mu cyari cyatangaje ku itariki 12 ariko ntibyatinze kabiri niba uko bari babonye wa mugani iriya nkuru yabaye kimomo leta y'u Rwanda yisubiraho ivuga ko biriya bintu bitagitejwe cyamunara ko ahubwo babihaye bene byo ariko murumva nka ziriya mbuto z'imizabibu zimaze imyaka 2 muri majerwa zigomba kuba zarapfuye ntacyo zikimaze kandi nayo makarito yamaze imyaka 2 hanze mu mbeho mu mvura ntawamenya niba bikiri bizima ngibyo ngurwo urundi Rwanda uko rumeze primitive rero ndakubona ku murongo nawe washyiraho akawe kuko amakuru ngerageje gusoma muri iki gitondo cyo kuwa mbere nayo ngayo mwiriweho nk'uko bisanzwe ngiye kubabwira amakuru nabasomeye muri iki cyumweru akaba ayo nasomye ari ajyanye n'imibereho y'abaturage hakaba harimo ibice bitanu ndaza kubabwira ibijyanye n'uburezi igice cya kabiri kiraba kivuga ibijyanye n'ubuzima igice cya gatatu ndabagezaho amakuru atubwira ibijyanye n'umutekano
hanyuma ikindi gice kirimo amakuru nayo atari menshi cyane ndababwira ibijyanye nk'uko tusanzwe tubivuga kwambura abaturage n'ibijyanye n'iterambere ridafashe yego rero ndahera ku byo nabasomeye mu bijyanye n'uburezi nkaba mpera ku nkuru nakuye mu kinyamakuru Kigali Today itubwira ko umunyamabanga wa leta muri minisiteri y'uburezi ushinzwe amashuri abanza n'ayisumbuye Munyakazi Isaac yatangaje ko abanyeshuri batsinze ibizamini ngo bya leta bisoza amashuri abanza n'icyiciro rusange cy'amashuri yisumbuye ngo bamaze guhabwa amashuri ngo rero ushobora umuntu wese ashobora kureba ku rubuga rwa kiriya kigo niba yaratsinze cyangwa kandi akamenya n'ishuri ashobora kuzajya kwigamo ngo akoresheje SMS. Ibi bintu ni byiza, bifasha, bituma umuntu adakora urugendo rurerure cyangwa se adata igihe ajya gushakisha ibintu akaba yabikorera iwe. Ariko icyo nibajije nsomiri ya nkuru, none se abantu bose bashobora kugira telefone, bashobora kubona amashanyarazi, bashobora kubona murandasi cyangwa se ni na internet kugira ngo bashobore kugera kuri ya rubuga. Rero bikaba ni byiza ku iterambere gufasha abantu gukora ibintu wihuse kandi ukoreye ahuri, ariko bikaza byatera imbogamizi ku buryo hari abantu benshi badashobora no kubigeraho, badafite amashanyarazi, badafite na ziriya telefone, bakaba rero ari abantu babangamirwa cyangwa ntibashobore no kuzamenya ko abana babo batsinze kubera ko bashyizeho buriya buryo. Tukaba twizera yuko bazashyiraho n'ubundi buryo bwo kumenyesha abantu batuye kure cyangwa badafite biriya byuma za murandasi na za telefoni zo gukoresha kugira ngo nabo bamenye niba abana babo baratsinze, bamenye naho bashobora kuzajya kwiga. Indi nkuru nayo ikuye mu kinyamakuru nayo Kigali Today, ikaba yanditswe na Jean Claude Munyantore, ati ikigo cy'igihugu REB ngo iri kubeshya ngo kwa abarimu batinze guhembwa ngo ari ukubera yuko ari abadafite ngo konti zabo ngo muri mwarimu sako. Mwarimu sako rero ni ibintu bimeze nka cooperative, abantu bishyira hamwe ibintu by'amabanki bimwe bimwe kera abantu bitagantuza banki populaire uburyo babyita ngo sako, hakabaye sako y'abarimu, sako y'abahinzi, sako hariya. Nuko ubu rero uriya mukuru wa REB avuga yuko mu makuru bushe twari twababwiye yuko hari abarimu bagiye gukosa ibizamini ntibahembwe ku buryo mu myaka yashize hari nabigeze guheraho bagiye kubikosora kuko baza amafaranga bacyura, ariko nari kubeshyaga impamvu batahembwe ngo nuko badafite konti zabo muri iriya mwarimu sako. None se ubundi bahemerwa he kuki batabahembera wasange bahemberwa? Rero ni ukubeshya no kugaragaza no kudashaka kwemera amakosa bakora no kurangana abaturage. Nkomereje ku nkuru yanditswe na Jean Pierre Twizeyezu na yeyo yo muri mu kinyamakuru Kigali Today, ati senateri ntaho kuri ryayo avuga yuko ngo gukora ubushakashatsi bisaba ko umuntu aba yarize imibare, ariko ngewe ndumva byaterwa n'ubushakashatsi ubwo ari bwo, kuko abantu bose ntago bakora ubushakashatsi mu mibare. Yego, niba ugiye gukora ubushakashatsi bujyanye n'imibare ugomba kuba uyizi, ariko ntago wajya gukora ubushakashatsi bujyanye n'indimi cyangwa se bujyanye n'ibindi bintu ngo ugombe gukenera imibare. Ahangaha yagombye gusobanura ubwo bushakashatsi ubwo ari bwo buzakenera imibare. Inkuru yindi yo mu burezi nayo ikuye mu kinyamakuru Museke, itubwira yuko Dr. Isaac Munyakazi yabwiye abarimu mu karere ka Karongi ngo ko nta kujenjeka ngo mu bibazo by'imyigishirize ngo bagomba ngo kwibanda ku kinyabupfura, ngo bagatoza abana kurwanya umwanda, bagatoza abana ngo kwirinda ibiyobyabwenge, ngo bagatoza n'abana baterwa inda ngo ukuntu babyirinda. Ariko ibi ngibi ngo abishimangiye igihe yagiranaga n'abarimu bo muri karere ka Karongi n'abayobozi b'amashuri inama. Ariko ibi ngibi ni byiza kubivuga, ariko bagomba guha abarimu ubushobozi, bakabaha abarimu ubushobozi bwo kugira ngo abanyeshuri babubahe, kuko ntabwo uzajya kwigisha kugira ngo abanyeshuri birinde umwanda kandi nawe warabuze isabune yo kumesa umwenda wawe kubera ko bataguhemba. Ntabwo uzajya kwigisha abanyeshuri cyangwa imfura wenda kubera yuko waraye udasinziriye kubera inzara cyangwa ufite ibitekerezo byinshi kubera wabuze amafaranga yo kugaburira abana bawe. Byose ni kugira ngo abarimu bubahwe, bigishe uburezi bakore bugira ireme, bagomba kubanza kububaha bakaba icyubahiro nk'uko twari dusanzwe tuzi yuko umwarimu yubahagwa kandi yari umuntu abantu bose bizera kandi bakamwubaha, kubera ko yabaga ari umugabo ushobora kurihira abana be, ushobora kubahwa n'abaturage, agafasha n'abandi baturage batishoboye bo mu karere ke. Inkuru yindi nkomerezaho nayikuye mu kinyamakuru Imvaho Nshya, itubwira ko abaturage bo mu karere ka Nyabihu
ngo bashimira ngo Perezida Kagame ngo abahaye ishuri ry'imyuga ariko twizeye yuko yirebye ku mafoto usanga iryo shuri ari ryiza tukatwizeye yuko n'uburezi buzatangwamo buzabufite ireme batazarangiza ngo bagere ku isoko ry'umurimo bazagende bananirwe gukora ibyo bagomba gukora ngo bafitiye impamyabushobozi kweraho yuko ntacyo baba bize muri ayo mashuri. Mu burezi rero nkaba ndangirije ku nkuru yanditswe na Mugisha Beninye atubwira ko Minisiteri y'Uburezi ngo itangaza ko gahunda yo kugaburira ngo abana mu mashuri yongereye ikigero cy'imitsindire y'abanyeshuri. Ibyo birumvikana niba umwana yabonye icyo kurya, niba atariye ntabwo ashobora kuzumva umunsi wose azagera hasinzire, ntabwo umwana ashobora kumva atariye kuko ubwonko bukenera kugaburirwa, bukenera ko umuntu aba yariye ameze neza mu mubiri kugira ngo ashobore kugira icyo yumva. Ibyo rero ni byiza, bazabikomereza aho, ntibizabe iby'umunsi umwe byo gutangariza abanyamakuru gusa. Kabageze ku gice cya kabiri kivuga iby'ubuzima mwe muranyihanganira kubera ko harimo inkuru nyinshi. Nkaba mpera ku nkuru nakuye mu kinyamakuru igihe yanditswe na Evariste Nsengimana atubwira ko umwaka ushize 2017 ngo u Rwanda rwiyubatse mu nzego zitandukanye ngo zibumbate iterambere rusange n'urw'ubuzima ngo rudasigaye inyuma, ngo kuko rwashyizweho ingufu nyinshi ngo cyane cyane ngo zishingiye ku kwimakaza ikoranabuhanga muri za serivisi zitangirwamo ubuzima. Ngo hagiye babonetse mu bitaro byinshi ngo za sikaneri za n'imashini zifata amafoto y'umuntu, tukaba twizera rero yuko atari ibyo amezi make, kandi ko bizafasha abaturage noneho kwivuza vuba kubera ko hari ubwo ujya kwivuza ku bitaro ukagomba kuzategereza amezi n'amezi kugira ngo bakunyuze mu cyuma kubakwa ari kimwe kandi kidahagije, kandi ku bitaro byinshi batabifite abantu bose bagomba kujya nk'ubu ngubu bwakushe twavugaga ko abantu bose bagomba kujya kwifatisha nk'ayo mafoto y'ibintu urwaye mu bitaro bya gisirikare. Ku bindi bitaro nta byuma byabaga bifite, rero bari bakwiye kubikwirakwiza mu bitaro byose, ntihabige ibitaro bimwe bigira bishobora kuvura abantu nk'uko babyifuza, kandi ubuvuzi bukagera no mu giturage no mu bya bigo nderabuzima nabo ntibashobore kujya gutonda umurongo bagomba kujya kwivuza ku bitaro biri kure yabo. Indi nkuru nayikwiye nayo mu kinyamakuru gihanditswe na Jean Pierre Tuyisenge ati ikigo Babir gisanzwe gifasha abantu ngo kwisuzumisha indwara hifashishijwe telefoni. Icyo kigo n'icy'Abongereza ngo cyagiranye amasezerano n'ikigo cy'igihugu cy'ubwiteganyirize RSSB ngo na Minisiteri y'Ubuzima ngo igamije ngo kwemerera abakoresha ubwo bwishingizi ngo mu buzima bakoresheje ziriya za telefoni zabo. Ariko ibi ngibi nta ni bya bindi byo mu Rwanda ubona hari abantu bashobora kugira ubushobozi bumwe abandi bagasigara inyuma, kubera yuko mu Rwanda hari abaturage batareshya. Nk'ibi ngibi bizafasha abantu bafite izo telefone bashobora no gusobanurira muganga uko barwaye. Ntabwo umuturage abakeneye ko umuganga amusuzuma, akaba yakenera n'uko umuganga abanza kumwitaho kugira ngo abanze abone kumwandikira umuti, kuko kwivuriza kuri telefone ntabwo ari bya bose. Nkaba nkomereje ku nkuru yanditswe n'ikinyamakuru Igihe nayo yanditswe na Mukaneza Marie Ange atubwira ko ubushakashatsi bwakozwe n'abahanga mu bijyanye n'imiti ngo bwagaragaje ko kunywa imiti umuti ugabanya ububabare uzwi nka ibuprofen ngo igihe kirekire bishobora gutera ubugumba ku bagabo. Ariko mu nkuru no mu makuru yandi yasohotse mu binyamakuru hirya no hino, kuko n'ahangaha mu Bubiligi babivuzeho, keretse nk'abantu bakora siporo baba bakeneye gufata uwo muti igihe kirekire kandi bagafata doze nini cyane, nibyo bishobora kubatera nibyo bishobora kubatera ubugumba. Naho abari ntabwo bagomba gutinya igihe uyifashe nk'iminsi ibiri cyangwa iminsi ngahe, kandi nayo atari doze nini cyane, ntacyo byagutwara. Indi nkuru rero nayikuye mu kinyamakuru Kigali Today itubwira ko Perezida Kagame ngo ari umwe mu baharanira ngo iterambere n'ubuzima ngo bwiza ngo bw'abaturage muri Afurika, ngo nibyo bituma ngo agenda abishimirwa. Ariko ibi ngibi nk'uko ndi bubisubire mu makuru akurikira, iterambere ryo mu Rwanda nibaringa nk'uko bivuga mu buzima. Hari ibigo nderabuzima bitagira abaganga, hari ibigo nderabuzima bitagira imiti, hari ibigo nderabuzima cyangwa ibitaro bidafite ibyuma byo gusuzuma abarwayi, hari ibitaro bidafite abaganga bahagije kubera ko abenshi bajya
kwikorera hanze cyangwa bakajya kwikorera mu bitaro byigenga kubera badahembwa neza bira rero byo kuvana abazi kwiyamamaza ubundi no kwibonekeza ubundi bakamenya no kugura abanyamakuru bari bavuga neza bira bavuga ntago barusha ibindi bihugu byo muri Afrika none se guke abantu bajya kwivuriza muri Afrika yepfo kuki abantu bajya kwivuriza muri Kenya kuki batagoza kwivuriza mu Rwanda Ikinyamakuru Kigali Today nacyo rero mu nkuru yanditswe na Simoka Muzinzi ati abantu 8 n'ibice bitatu kwijana bo mu mujyi wa Kigali barwaye sida Ibi rero ni ibigaragaza yuko buriya buzima koko butaratera imbere niba hari abantu bangana kuri abakirwaye sida kandi byatangajwe n'ubushakashatsi bwakozwe mwaka 2012 ni ukuvuga ko wenda biyongereye kubera yuko abantu benshi ntibagira ubushobozi bwo kujya kwivuza no kujya kwisuzumisha iriya ndwara ya sida kugira ngo bashobore gufata imiti cyangwa twabonye yuko hari n'abarayandikiwe imiti kubera intege nkeya no kubura icyo kurya bakabura intege zo kujya gufata iyo miti bakaremera mu rugo bagahitanwa na za malaria cyangwa n'izindi ndwara kuko sida ntawe yica nkomereje ku nkuru nayo nakuye mu kinyamakuru Kigali Today bitubwira kandi ko ngo umuyobozi OMS Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus ngo yaje mu Rwanda ngo kureba aho u Rwanda rugeze ngo rwubahiriza ishyirwa mu bikorwa by'ubuvuzi ngo kuri bose ibintu twabivuzeho umwaka ushize bavuga ko mu Rwanda ngo hari hashyizwe ikintu ngo cyo kubuvuzi kuri bose ariko nkuko maze kubivuga ntago ubuvuzi buri kuri bose abatishoboye ntago babona uko bishyura mituweli ntibashobora kujya kwivuza ngo bakirwe twabonye ko harafungirwa mu bitaro kubera ko babuze n'amafaranga yo kwishyura ababuze amafaranga yo kwishyura ibitaro nta nubwo bafite amafaranga yo kwishyura imiti ibi rero ni ibigaragaza yuko biriya ibintu byo mu Rwanda bazi kwiyamamaza buriya minisitiri w'ubuzima Dr. Diane Gashumba yifotoje n'uriya umunyamabanga muri ya muyobozi wa OMS bifotoje bariyamamaza kugira ngo berekane nk'uko u Rwanda rwateye imbere ariko ni ukubeshya abaturage no kubeshya amahanga kuko u Rwanda ruracyari inyuma kandi abantu bose ntago bafite ubushobozi bwo kwivuza nk'uko byagombye kumera inkuru nkomerejeho ya nayo yanditswe na Kigali Today yanditswe n'uwitwa Tahib Abdul ati ubu hari ikompanyi yitwa nkuko nabivugaga mu makuru mu mwanya Babir yabongereza ngo imaze umwaka urenga ikorera mu Rwanda iri yagiranye amasezerano n'ikigo cy'ubwishingizi ngo yazanye ikoranabuhanga ngo tume umuntu ngashobora kwisuzumisha akoresheje telefone nkuko nabivugaga ngo atagombye kujya kwa muganga ariko ibi ngibi urebye wasanga ari nk'amagendo kuko umuntu kugira ngo uzashobore gusobanura indwara urwaye umuganga akwandikira umuti atabaje kugusuzuma niba wenda agomba kugufata umuriro niba asagomba nko kureba tanze umuvuduko w'amaraso yawe ukuntu umeze aha cyangwa akareba n'ibindi bintu ukuntu bimeze biriya ni ibintu bizatuma abantu bajya bafata imiti wenda ikabahitana cyangwa bagafata imiti idahagije kubera ko bativuje neza none se abaganga bazaba bakora iki abantu bare biriya bintu izira kompanyi niziza gutwara amafaranga y'abaturage none sinahangaha ko nta muntu yivuriza kuri telefone aho ko bibujijwe ntabwo ushobora kwivuriza kuri telefone ugomba kujya kwa muganga akakubona akakwandikira umuti yakubonye nawe ukazajya ukajya kugura cyangwa se akaguha ariko yabanje kukubona ibi rero ni ibintu byo kubeshya abaturage no kubambura ngo bintu bivurize kuri telefone inkuru nkomerejeho nayo yanayikuye mu kinyamakuru Kigali Today yanditswe na Jean-Claude Munyantore ati bitaro bya Kibagabaga mu mujyi wa Kigali ngo bigiye kujya bivura ku buntu umuntu wese urwaye indwara yo kujojoba ngo nyuma yo kubyara iyo ndwara yo kujojoba rero ni indwara ifata cyane abagore bagira ibintu byo kujojoba kandi babitewe no kwenda batabyaye neza ni byiza rero ko bavurira ubuntu twizere ko abafite indwara bose bazashobora kujya kuyivuza nkomereje ku nkuru nakuye mu kinyamakuru Museke itubwira ko iburasirazuba mu kagari ka Nyamuvumu umurenge wa Rukira mu karere ka Ngoma naho zari Kibungo abaturage bagiye ngo kuruhuka urugendo bajyaga bakora bagiye kwivuza ababyeyi bamwe bajyaga babyarira mu nzira kubera ko bajyaga bajya kwivuza ahantu kure none ubu ngubu bakaba bamaze kwiyuzuriza ikigo nderabuzima tukaba twizere ko kiriya ikigo nderabuzima kizaba kirimo n'ibikoresho bizafasha abari barwayi kwivuza no kwisuzumisha ntibongere gukora ruriya rugendo bajya kwivuza ahantu kure yaho batuye nkomereze ku nkuru nayo nayikuye mu kinyamakuru Umuseke yanditswe na Eric Hatangimana ati urubyiruko rusaga 700 rwo mu karere ka Rubavu abo ngabo ni intore n'abatoza bazo ngo bo mu rugerero ngo batanze umuganda wo gukora isuku mu mujyi wa Rubavu iyi suku n'umwanda wo mu mujyi wa Rubavu twayivuzeho inshuro nyinshi mu makuru yabanje mu mwaka ushize no mu kimwe gisinduva twarabivuzeho
ukibaza impamvu ubuyobozi bureka imyande ikuzura mu mujyi ntibubuza abaturage kunya cyangwa ntibushyireho serivisi zo kuza kuyora none rero ziriya intore zaje kwiyamamaza kugira ngo zerekane ko arizo zizi gukora akazi kandi ko arizo zikorera abaturage ibi rero ni ibintu ndumva hari umugabo w'umubiligi witwa Philippe Lachaise yigeze kuvuga ati FPR ifite uburyo ikora ikintu na mu gifaransa nakwita manipulation ikaza ikica ibintu yarangiza gutya yabone bitangiye kuzamba ikaza ikoreza nk'abasirikare cyangwa barabohereje intore zabo ngo baze gukora ikintu none abaturage bakibagirwa bya bintu byose FPR yabakoreye buriya ubuyobozi bubakoreye kuko ubuyobozi ni ubwa FPR hanyuma bakavuga bati bariya abantu kuko ni abantu beza buriya bagiye kuririmba bati ziriya ntore kuko ni abantu beza dore baje kudukorera isuku kandi ari banyira bayazana bariya abayobozi bo muri FPR na ziriya ntore aribo bagombye kuyobora igihugu neza niyo suku ikabaho kugira ngo baze kwiyamamaza baza gukorera utuntu gutya abaturage kugira ngo bibagirwe ibi byose babakoreye inkuru nkomerejeho nitubwira nayo nayikuye mu kinyamakuru Museke ko muri Gicumbi mu kagari ka Gisu na ababye ngo babyariye iwabo bishyize hamwe kubera yuko basanze nta muntu bitaho ababyeyi babo barabatererana abana benshi bose n'abagiye bata ishuri n'abayobozi ntibitaho noneho bagerageje kwishyira hamwe kugira ngo bashobore ukuntu bakwirwanaho bareba ukuntu wenda bajya babona n'uturyo tw'ukugaburira abo bana babo n'utwo kwambara bamwe wenda bakazashobora no gusubira mu ishuri rero ntibigaragaza kubera abayobozi butajya bwita ku bibazo bibangamiye abaturage nka kiriya kibazo cy'abana babyarira iwabo ni ikibazo gikomereye urubyiruko gikomereye n'abanyarwanda kubera ko guhungabana ukiri muto nta burere wowe ushobora no kuzaha abo bana kubera ko baba barahungabanye kubera ibintu byo guta ishuri no gutwara inda ukabyara uri mutoya ni ibintu bivunanye cyane kandi ubuyobozi bwananiye gufata bariya bana no kubafasha akaba ari ibintu bibabaje ko ahubwo bariya bana aribo bishyira hamwe tukaba twizeye yuko ubuyobozi wenda buzakanguka bukaba bwashobora no kubafasha bariya bashoboye kwishyira hamwe ubu ngeze mu gice cya gatatu kitubwiye ibijyanye n'umutekano ntago harimo inkuru nyinshi harimo inkuru nakuye mu kinyamakuru Kigali Today yanditswe na Talib Abdul itubwira ko polisi y'igihugu itangaza ko hari impanuka nyinshi ziterwa n'inkongi y'umuriro kandi izo nkongi z'umuriro ngo zikaba ziba mu mazu akenshi biterwa n'amashanyarazi yo mu Rwanda basigaye ba mu Rwanda haba ibintu bimwe kera twajyaga twumva muri Congo yitwa Gazayire bavuga ngo bitwa dahuraje ubona hariya hari urusinga ukajya kurahuraho umuriro ugacomekaho ibintu wenda wacometse bidakurikije gukingira kuko amashanyarazi ni ibintu ugomba umuntu wese abagomba kwitondera ntabwo bikorwa n'umuntu utarabyigiye abantu benshi rero baragenda bakabikora ayo mashanyarazi adahagije bagacomekaho ibintu bimwe bigashya nuko bigatuma amazi ashya rero ni ibintu bigaragaza yuko rya terambere ridafashe kuko biriya bintu bituma abaturage bahangayika kubera biriya bintu bigatuma nta mutekano bagira kuko baba batinya gukoresha ayo mashanyarazi adahagije kandi bakajya gucomekaho n'ibintu bitajyanye n'uko ayo mashanyarazi angana. Indi nkuru nayikuye mu kinyamakuru Museke itubwira ko hari abakozi bo mu karere ka Karongi ngo beguye ku kazi kabo kubera ikibazo cy'imicungire mibi y'amashyamba ya leta cyabaye isobe muri kariya karere ka Karongi. Abo rero n'uwitwa Tuyishime Jean Damascene wari ushinzwe ibikorwa remezo n'uwitwa Eric Habyarimana wari ushinzwe amashyamba na Gronome wa Rwankuba Muhoza Claude muri kariya karere. Ibi rero ni bigaragaza yuko bwa buyobozi bwa FPR bugikoresha igitugu buriya riri shyamba bari bashinzwe kuriyobora nta n'ubushobozi bafite bwo kuribungabunga kubera ko abantu baraza bagatamwa mw'ibiti bakajya kubigurisha uko bashatse ba bandi batangira kuvuga bariya abantu bo hejuru ubwo ni abantu bo hejuru muri FPR babaje kuritemesha bariya abantu bakabwira ati nimuvuga turabavuga nimuvuga naho kazi murakavaho ariko bwo kuko wabonye ku mutekano wabo usigaye ugerwa ku mashyi bahisemo kwegura bariya mu minsi mike bazabashakira ibyaha bajye kubafunga kubera yuko babahaye akazi kandi bakababuza kugakora neza baza kubateraho rwasirira bababuza gucunga rya shyamba kandi aribyo bagombaga gukora. Ngeze ku gice cya kane kitubwira ibyo kwambura abaturage naho harimo inkuru ntabwo ari nyinshi cyane hari inkuru nakuye mu kinyamakuru Museke itubwira ko abaturage bageze ku 120 ngo bari kwishyuza akarere
kuko bakoze umuhanda w'amabuye wakageye urukomo umwaka ushize kuva mu kwezi kwa karindwi kugeza mu kwezi kwa cyenda ntibigeze bahembwa. Ibi rero ni ibintu bikunze kugaragaza ko hari iriya leta n'abiriya abayobozi baba bushaka gukenesha abaturage kurushaho, kuko bari abantu bagiye gukora basanga ari abakene, kuko bari abantu bari kuvuga bati abana bagiye gutangira amashuri tuzakora amafaranga yo kwiha abana bacu, kandi bamaze amezi ane bakora nta kwezi na kumwe bigeze bahemberwa. Ibi ni ibintu bitumvikana kandi bigaragaza ko buriya buyobozi budakora neza kandi butita no ku bibazo by'abaturage, kandi wagira ngo nibwo bugamije kubakenesha no kurushaho kubakenesha, kuko iyo umuntu akoze ntahembwe aba yagiye gukora arakena kurushaho kubera ko nta kindi kintu aba yashoboye gukora. Indi nkuru nayo nayikuye mu kinyamakuru Izuba Rirashe yanditswe na Desire Muhire. Ati abahinzi b'ibirayi bo mu turere twa Rubavu na Nyabihu bavuga ko abayobozi b'amakoperative ngo badukanye uburiganya mu gihe bari bizeye yuko ikibazo cy'ibirayi kigiye kurangira, ariko ubu ngubu basigaye babariganya ahubwo bagashaka kubagurisha ku mafaranga makeya ibyo birayi baba bahinze, ku buryo umuturage adashobora no kugira ikintu ashobora kujya kwigurira cyangwa ashobora no kongera kugura bya birayi ngo ashobore kubirya. Rero kandi byose bikorwa n'abayobozi, ubuyobozi bubi. Inkuru ndangirijeho muri ibi bijyanye no kwambura abaturage nayikuye mu kinyamakuru Igihe yanditswe n'Umutoni Rosine. Ati umugabo witwa Twahirwa Gilbert utuye mu kagari ka Musano mu murenge wa Ruhango yateye inda umugore witwa Nyirasafari Nyirabasari Serafina Mbabarire, babyarana umwana, hanyuma uwo mugabo ntiyita kubora uwo mugore ntiyita no ku mwana, ariko noneho ubu ngubu bateje isambu ye cyamunara kugira ngo babone amafaranga yo kurera uriya mwana. Uriya mugabo rero yakoze amakosa, yagombye niba umuntu abyaye umwana agomba kumwitaho akita n'uko babyaranye, aho kugira ngo bigere hariya baze guteza cyamunara isambu ye bigombe no kugera mu nkiko. Rero ni ibintu bibabaje kandi bigaragaje yuko ngumwe ruturutse ubukuru bucyakiriye hose aba ubuyobozi n'abari abantu bo hejuru bose barambura bakabeshya n'abaturage nabo bagakurikiza nk'ibyo abayobozi bakora bakurikiza urugero rwabo. Hari izindi nkuru mu gice cya gatanu nk'uko nababwiraga kijyanye n'iterambere ridafashe n'abasomeye, nkaba mpera ku nkuru nakuye mu kinyamakuru Museke itubwira ko mu mudugudu wa Nyagasenyi akagari ka Bwiyorere mu karere ka Kirehe ngo umuryango w'abantu umunani uba mu nzu yasenyutse uruhande rumwe rwo ku mafoto, kuko usanga iyo nzu ikibambasi kimwe cyarasenyutse kubera abantu nta mikoro bafite bahitamo gufungishaho inzitiramibu. Kandi ibintu biteye agahinda mu gihugu bavuga ngo cyateye imbere abantu baba mu nzu zubatse uruhande rumwe. Indi nkuru nayo nayikuye mu kinyamakuru Museke yanditswe na Martin Niyonkuru atubwira ko Minaroc ngo igomba gusana vuba ikiraro cya Nyabarongo gihuza Muhanga na Ngororero, kuko icyo kiraro cyarangiritse cyane kandi ngo nibidakorwa nta modoka ishobora kongera kukinyuraho, abantu batinya yuko bashobora kugwa muri Nyabarongo. Ubuhahirane rero bw'aturiya turere akarere ka Muhanga n'akarere ka Ngororero bikaba bishobora guhagarara, bikaba bizajya binatuma n'abaturage bavuye mu karere ka Ngororero bagomba bashaka nko kuza mu karere ka Muhanga bagomba kujya kuzenguruka i Kigali, ko hari ibintu biteye agahinda rero muri cya gihugu bavuga ngo bateye imbere badashobora no gusana ikiraro gihuza uturere kandi ikiraro kiri ku mugezi munini cyane abantu bashobora kwambuka kuriya. Nkaba ndangirije ku nkuru nakuye mu kinyamakuru nayo Museke itubwira yuko Guverineri Mureshyankwano ngo yatangiye gucyurira abaturage bari batuye nabi ngo bakaba barashyizwe mu mudugudu w'icyitegererezo mu karere ka Ruhu mu murenge wa Ruhuka mu karere ka Gisagara, ababwira ngo bagomba gukora ngo nibibanda ntibazategereze yuko hari umuntu uzaza kubagaburira. Ibi rero ni ibintu uriya Guverineri Mureshyankwano akunze kwirata ku baturage abasuzugura, kuko ndumva nta muntu utishimira gukora, nta muntu udakunda akazi, ahubwo nuko bakabura niyo bakabonye ntibagahemberwe. Bira rero bakaba ari ibintu byo kwishongora no kwirata ku baturage, nubwo babahaye amazu ariko bakaza kubirataho, kandi twabonye ko nariya amazu abenshi batabara n'intuza n'uburyo bwo kuyishyura, ni byiza kuyabubakira ariko bari bakwiye no kubaha ako kazi bakaba muri iyo nzu, ubu ntibagibe mu nzu batagira icyo barya, ntibabe mu nzu batagira icyo bambara, ntibabe mu nzu badashobora kurihira amashuri abana babo. Akaba rero aribyo nari nabateganyirije uyu munsi kuri uyu wa mbere ku itariki ya 15, ubwo naho mu cyumweru gitaha mukomeze kugira icyumweru cyiza.